na akong gaya. Hindi naman ito rin. Ay, kaya. Ang mabawa na baka dala ako. Uyu mobili waruwa fifi ubibwe ari umubiri ubora uzasarurwa ari umubiri utaborwa utabora Aho tuzahagarara tubwire urupfu ngo imbaraga zawe zirarangiye tujye mu buzima buhoraho ubuzima butazashira aho tuzahora iteka ryose imbere y'Imana yacu tuyiramye tuyisingiza tuvuga Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe kubara iminsi yanjye kugira ngo ntunge umutima w'ubwenge mana nyigisha kubara iminsi yanjye nzawe fausa twafunga nta kibazo ya byose aho urupfu rw'injiye mu isi uzanywe n'icyaha cy'umuntu wa mbere uko Imana yaremye umuntu mu gitaka ivuga yuko igitaka gisasubira iwabo mu gitaka ariwo umubiri twambaye hanyuma mwuka nawe ukajya kwawuduhaye ariyo Mana ariko Satani ni umugome hari igihe ashobora gukora sabotaje y'umubiri w'abana b'Imana na none ntuwe ukarindwa neza Mwami Yesu ushobora byose turagusenze turakwinginze ngo ubutaka Fifi yavuyemo ajye gusubiramo umwakire neza kandi ahantu ajye kuruhukira bwa nyuma data ntihazabe sabotaje n'imwe ntihazagire abantu baza kuwakinira ari abaruzi ari abantu babi ntibazahabona ukundi n'uzagambira kuhaza azayobe inzira urakoze mama ibyo tujye gukora ngaha byose ngwino ubane natwe ari mu ijambo ari mu mihango data ngwino utuyobore muri byose kuko iyo uri kumwe natwe byose bigenda neza urakoze kutwumva ishimwe ribi ryawe mu izina rya Yesu dusenze amen Abakorinto ba mbere ibice 15 bava ku murongo wa 50 nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora dore mbamene ribanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato
ndetse mukanya ntako guhumbya ubwo impanda yimeruka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe utazongera kubora natwe duhindurwe koko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasura rya jambo ryanditswe ngo rupfu umizwe no kunesha warupfuwe kunesha kwawe kuri he warupfuwe urubori rwawe ruri hehe Yesu nashimwe cyane Paulo wabayeho mu bihe navuga bibiri yabayeho ari umuyuda nk'idini akora ibikorwa bibangamira abakristo igihe kimwe aza guhura na kristo wenyine aramugenderera aramubwira icyo gihe twaga sawuli arama ngo ariko yaramaze kora umuco w'imana uwo muco umurusha imbaraga yikubita hasi umuntu wese wahera umuco w'imana umurusha imbaraga ibyari bimugize ibyari bimuremereje bikagwa hasi agatangira akabazi sawuli arabaza ngo urinde yesu amubajije ngo urandenganyiriza iki arabaza ngo urinde wowe umbaza ambwira uwo ari we koko ko ari kristo uwo mwanya baramutwara ajya kumara ahantu iminsi itatu atabona kugeza igihe yafunguriwe amaso ndabicamo vuba vuba ahindurirwa ubuzima ava mu idini rya judayisme abaye umukristo noneho niyo ntumwa yonyine itarabanye na kristo imbona nkubone ariko bahuriye mu mwuka yesu aramwigaragariza hanyuma uwo mugabo ibikorwa birahinduka ibyo gutoteza abakristo birahinduka noneho yambikwa izindi mbaraga zo kwamamaza yesu akomeye yari azi indimi yari azi amategeko yari azi idini byose yarabishoboye ariko icyo yari abuze ko ari guhura na yesu amaze guhura na yesu arahinduka rwose kwa guhinduka kwe niko avuze ngo ndabizi yuko gupfa kuriho kwazanywe n'urupfu rw'umuntu wa mbere umuntu wa kabiri adamu wa kabiri ariwo yesu aza aje guhindura adamu wa mbere yari yambaye umubiri w'igitaka adamu wa kabiri aza yambaye umubiri wo mu mwuka uwo nguwo yambaye umubiri utazahera mu gitaka yesu nashimwe nibwo yavuze rero ngo uyu mubiri ubora numara kutuvaho kuko ibibora bitashobora kuragwa ibitabora ibisaza ntibishobora kuragwa bidasaza iyi mibiri yacu izabora iyi mibiri yacu tuzayisiga ahangaha tuzambikwa undi mubiri utazabora nibwo yavuze ngo urya munsi w'umuzuko tuzagira langaje yindi tuzambikwa izindi mbaraga zibwira urupfu ngo warupfuwe urubojwa ruri hehe warupfuwe imbaraga zawe ziri hehe warupfuwe ibyo birarangiye bene data iyo kizagera aho tuzahagarara tubwire urupfu ngo imbaraga zawe zirarangiye tujye mu buzima buhoraho ubuzima butazashira aho tuzahora iteka ryose imbere y'imana yacu tuyiramya tuyisingiza tuvuga ibigwi iyo mana yaturinze iyo mana yaducunguye iyo mana yadutabaye iyo mana yabaye imana yacu tudakwiriye yiyambitse umubiri ari imana nzima iryo ni yubera ritamenywa n'abantu bose ariko ngo ababimenye niko yohana avuga rimwe cumi na kabiri ngo abamwemeye bose yabaye ububasha bwo guhinduka abana b'imana ngo ari muri uyu mubiri fifi ari mu mwuka yazamuwe yagiye gutanga raporo kwa se wamucunguye kwa se watanze incungu ari yose kirisito agiye kuvuga imirimo yakoze izina rye ryaranditswe igihe yakiraga yesu yandikisha izina mu gitabo cy'ubugingo ibikorwa bikagenda byongera kuri rya zina ryanditswe ndakurarikira mwene data gufata umwanya ukisuzuma nawe uyu mubiri wawe uzaza ahangaha waba mwiza waba ukomeze kose wawambika wawutunga wawukora ibikomeye uzabita byose wiziranga usubire iwawe ijambo imana yavuze ntacyarihindura uyu mubiri uzapfa ariko ubugingo bwacu buzabaho iteka ryose
iteka ryose hehe mu biganza byanze ni wowe nange twa definisa ni wowe nange tuhaharanira ni wowe nange tuza tuhazi kuko buri muntu wese azi byo akora azi naho yandikisha izina rye tubyandikishe mu gitabo cy'Imana data mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo urya munsi nugera nawe nange nsabwe rya jambo ngo warupfuwe imbaraga zawe ziri hehe warupfuwe urubo rwawe ruri hehe ibyo birakurangiranye nambitswe undi mubiri w'icyubahiro nambitswe undi mubiri utazongera gupfa nambitswe undi mubiri w'icyubahiro Yesu ntashimwe cyane Imana ishimwe ntabwo dutinda ahangaha ubwo ijambo reka tuzure ahangaha dukomeze gahunda Ne yazık ki, abantu begere hirya gato Uyu mubiri wari wa fifi ubibwe ari umubiri ubora uzasarurwa ari umubiri utaborwa utabora ubibwe ari umubiri w'igisuzuguro uzasarurwa ari umubiri w'icyubahiro famiye namwe mwakomeza mwaha muzehe n'abana neza nkareke okay nakoze pasta turi buze gusaba ko abahagarariye umuryango baza hafi bagashyiraho icyo kimenyetso
Okay abashoje basubira mu kicaro ko nubundi hano ntabwo turi buhahagarare bagiye kwakorera abana bashoje muri hangana mu basubize hari abari bicaye. Sabe abantu begere hirya aba bavandimwe bakomeza inshingano zabo. Bashuti twashoje mwakomeza aba bahungu. Mwakomeza nshuti. Basa nta Thank you.
Uganda. Dusezera ku muvandimwe wacu aho duhera kuri Muzehe papa wa Fifi Muzehe Kabiruka kandi mukomeze mwihangane dusabe protokole badufashe bashyikirize Muzehe ururabo aze arushyireho ikimenyetso cy'urukundo yakundaga protokole iradufasha babe hafi kugira ngo bikore usabe abana bafite gadi n'abarimu nabe
yetu ya protokol bahagezeshwe harahitegura famiye Angelique Bastien na waraza hafi harahitegura tante Mwanaire Taro tante Mwanaire Eve tante Mwanaire Tereze Alba anaze famiye kwa buyonga famiye kwa buyonga wageze ya hundi wa sikirizu ya watazere kumuvani mawawo sande watu famiye maigia kwa sikirizu na wazi hasi ahunga shiro idea ndakereza ko bahageze ikumire famiye General Mubarak muganga batwemereye banze n'abasezere ku muvandimwe wabo kandi mwakoze gutabara nakomereza ko dutumira nyuma ya famiye General Mubarak muganga haze famiye Nzatamwita harabaho nitegura koperative ubukwe iwacu mambo digitale yaje yegere protokoro abasikirize urabona kimwe ari filime tuba tubivamo ndabyara tujamo zero ko bafoto rwa nako gutabara Sosyalara umarabisikirize famiye Angelbert bahageze Rwanda umarabisikirize hanyuma ubukwe wacu murakurikiraho baze bose bafate baje muneza my family eh bose baraje eh eh bure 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 my family banyemereye baze hafi bage protocol kwa ifashe dokwa tumakoze my family bahageze Ejo famiye Augustin mwese mufate abadekora Musanze abadekora Ibavu abana ba basore ba Fifi bakina bagira abandi bahamagara mu kanya abadekora bari dusenge nyuma famiye basigare gato dufata ifoto y'urwibutso turagushimiye mwana mwiza urakoze ku bw'iki gikorwa kubabanye natwe izina ryawe ry'icyubahiro tugiye kwerekeza aho twahagurukiye
turakwinginzira ngendane natwe intambwe ya mbere ni yawe iya kabiri ni yacu ya gatatu y'abamarayika kurinze tumusabye dushima mu izina rya Yesu amen. Nakoze famiye mwaza hafi tugafata ifoto y'urwibutso yice nawe arabadushyiraho indirimbo nakoze mwese kwa ntacyo bisobanuye tuti Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.